Macha ni rangi la chovu kutinze viraje ndogo. Oya, ni rangi la kuni. Chovu anushisha, boka atanga na yangu shisha. Uyunukios, ukombe ajenze kuizina jima ana. Chovu anushisha, ukona atini. Kwa chovu ya chovu anushisha, mpya wazamu shabu. Hariko akaba busi kuri, rumuni ba kuru. Ona na rekanua. Thank you.
umuyobozi ababaye kandi kiyavu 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 na namurara nubwo n'ibyago twanagize igitego cyane abayovu iki gikombe icyo cya mbere mu maso yabo imyaka 45 icyo gikombe giye gutwara bwa mbere mu buzima nanjye nicyo gikombe ngiye kureba ariko baragiteraho inyuma y'igikombe Kiyavura turusha Kurusha se Kiyavura ufite imyaka Kikombe n'ubundi bari bagikeneye Bari bagikeneye Ariko batwara kaje muri Madrid Rwanda Icyo gikombe cya mbere bagiye gutera Kiyavura ufite imyaka 20 Ntabwo ugiye kubona icyo gikombe Bibaye birabaye twakira uko bibaye Rwanda nyine Bajya bango Ntabwo bajya bango